Yesu ashimwe cyane mwene data ndagusuhuje kandi ndakwakiriye muri uyu mwanya wacu Youth Time Revival. Yuko ni igihe cy'ububyutse aho iki cyumweru dukomeje kugenda rwa rugendo rwacu rutwerekeza mu mbaraga z'ububyutse, mu mbaraga z'Imana zikomeye kandi zigomba gukorera muri twebwe. Uyu munsi rero dukomeje n'ubundi muri cya cyumweru cyacu turi kureba ibinyoma biba mu bantu bishobora kuba inzitizi y'ububyutse, ibinyoma inzitizi y'ububyutse. Uyu munsi nta kindi tugiye kuvuga, hanyuma tugiye kurebana ijambo riri mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cyawo cya 26:35. Hari amagambo avuze ngo Petero aramubwira ati, naho byatuma mpfana nawe nabwo sindi bukwihakane na hato n'abandi bigishwa bose bavuga batyo. Reka nkubwire, hanyuma Imana irashaka kuvugana iki natwe uyu munsi. Irashaka kuvugana natwe ngo ntiwishingikirize ku bantu benshi ubona bagushyigikiye. No, hari sosiyete tubamo zitandukanye, hari abantu ubona bakumva, babasha kumva ibitekerezo byawe, ibyifuzo byawe, imigambi yawe, hanyuma ukabona ko rwose ni abantu babasha kwerekana icyizere cy'uko bazagufasha kandi biteguye kugushyigikira. Ariko kimwe mu bintu Imana ishaka ko tugira mu mitima yacu ni uko tubaho ubuzima bwo kutishingikiriza ku bantu. Burya umuntu ni umunyantege nke ku rwego utabaho ubuzima bwo kumva ko ubushyigikiwe nawe, ubwo akumva, ubwo akwereka icyizere cy'uko muri kumwe, watinza amaso yawe cyane kwizera ko uzabashishwa nawe. Oya, Imana iri kuvuga ngo mu muntu nta mbaraga zirimo zabasha kukugeza ku nsinzi y'icyo Imana iguhamagariye. Hano turabona Yesu ari kumwe n'abigishwa be, hanyuma amaze kubabwira iby'urugendo rw'umusaraba rwe, hanyuma umuhungu witwa Petero aterura ijambo aravuga ngo njyewe ntago nzagusiga. Hari abantu bakwijeje ko batazagusiga, hari abantu bakwijeje ko batazakujya kure, hari abantu bakwijeje ko mu maproje uri gupanga bazagushyigikira. Reka nkubwire, niba ushaka kugera kure hashoboka, menya ko umuntu ufite n'umwe, ni wowe. Yesu ashimwe cyane. Niba ushaka gukora ibintu byinshi kandi mu gihe kirekire wapanze, menya ko umuntu muzagendana urwo rugendo ninde, ni wowe wenyine. Abandi ni abantu bazazanwa n'Imana mu gihe cyabo, bagakora iby'Imana ibazaniye hanyuma bakagenda. Ariko Imana irashaka ngo amaso yawe yavane ku bantu. Petero yakoze iby'Imana yamuhamagariye gukora igihe yari ari kumwe na Yesu, yigishwa ibyo yagombaga kwigishwa, ariko Yesu agira umutima wo kumenya ko hari ibyo batabasha gucanamo. Nawe ukwiriye kugira umutima wo kumenya ngo hari ibyo ukwiriye gucamo wenyine, hari ibyo udakwiriye kugendanamo n'abari abantu bakwemera, bagushyigikira, bakwereka ko muri kumwe. Uru rugendo turimo rwo gushaka imbaraga z'ububyutse ni urugendo ugomba kugenda uzi neza ko nta wundi mugenzi mugendana, ni wowe n'Umwuka Wera, ni wowe na Kristo, ni wowe n'Imana. Ntago rero gahunda yo kwizera ko ahantu hose uzajya uzakomeza kugendana n'abantu mwatangiranye, oya, ibyo ntabirimo. Niyo mpamvu abantu nibacika intege, kuko n'ubundi uru rugendo warutangiye uri umwe, uzakomeza. Imana ishimwe. Uru rugendo turimo tugendamo rero ni urugendo rudakeneye ko abantu babyumva cyangwa batabyumva. Reka ntago umuntu witeguye kuba umukandida w'ububyutse ategereje amashyi y'abantu ngo bari kubyumva ibintu arimo. Oya, ntago ariko bimeze. Ntago utegereje ko abantu bagukomera amashyi ngo urashaka ububyutse. Oya, uru rugendo ni urugendo tugiye kugendanamo n'Imana.
n'urugendo ahangaha na ahantu wizera ibintu kuko wabihawe kandi aho wabikuye siho mugenzi wawe nawe aba yabikuye. Niyo mpamvu rero Imana iri kutubwira ngo iki? Iri kutubwira ngo umukandida w'umubyutse ni umuntu watangiye urugendo ariko akamenya ko nta muntu n'umwe wo kwizerwa mu rugendo bagendana ngo azamufubike mu gihe cyose azamara muri uru rugendo. Umugenzi ufite n'umwe ni Yesu, umugenzi ufite n'umwe ni Umwuka Wera, undi mugenzi ni wowe. Yesu ashimwe cyane. Yesu ntago yubakiye kuri Petero ambwira ati Petero no, aho ngaho ntago tuzajyana, n'ibindi n'ikindi gitangaje uzanyihakana. Kambe nkubwiye n'amabanga hakiri kare, ukwiriye kumenya ko hari aho bizagera muri uru rugendo bikaba ngombwa kugenda wenyine, bikaba ngombwa ko inshuti n'abavandimwe abigishwa basigara. Aho ngaho rero ntago Yesu yababaye ngo Petero yamwihakanye, reka reka, yari abizi ko bitakemera. Nukarakarira abantu ngo bagusize, ngo ntibakumva, ngo ntibagushyigikiye, ukwiriye kugira ibitekerezo bimenya ko hari ahantu ukwiriye kugera ukahagenda wenyine. Sibyo? Ukahagenda wenyine. Uru rugendo turi kugenda hari aho bizajya bigera, abantu ntibakumve, abantu ntibagushyigikire, ariko intero nta yindi ni ububyutse dushaka. N'ububyutse bwabuze, n'ubukene tubona, n'ibintu tubona, kandi tukabona ko igisubizo cyabyo ni kimwe, nuko Imana isuka imbaraga z'Umwuka Wera muri twebwe, muri wowe, muri njyewe. Hanyuma imbaraga z'Umwuka Wera ni igisubizo ku bibazo byose tubona bidukikije. Imana iguhe umugisha, Imana igendane nawe mu rugendo, mugumane na Yesu, kandi abo Yesu azanye uyu munsi ngo mugendane bashimire Yesu, ariko umenye ngo nabo mu gihe Imana ibahamagariye, ariko kandi no mu gihe uzaba uri kumwe na Yesu nta bantu ubona, nabwo ugomba gukomera nk'uko Umwami wacu yabashije gukomera, nubwo yari atawe na benshi, nubwo benshi bari bamuhunze, ariko yarakomeye. Nawe rero ugomba gukomera. Imana iguhe umugisha. Rero turi mu rugendo rwo gushaka ububyutse, rwo gutekereza ku bubyutse, ububyutse, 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 Youth Time Revival, ububyutse mu rubyiruko. Imana yarabusezeranye kandi tugomba kubamo. Imana iguhe umugisha. Imana mugendane kandi mugumane mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.